Jo gusa na mu kubita urushyirwa mu maso rumwe gusa. Rumwe rwa munyura. Abukubita urushyiro bwiza rwiza kabisa. Shanta bayo gira amahana. Ya gusa nibyo bye. Maze gukunda nk'abasore bangahe. Maze gukunda nk'abasore. Jemve iyo umwe dushwanye. Mbambyihoreye nyine. Imana ikazamo ndi ariko nyine nuko. Ariko ni nk'abangahe ugereranyije. Ugereranyije. Nakundanye n'uwa mbere turashwana. Uyu wa kabiri niwe turi kumwe tu. Mbo wenda ntituri bukubaze uwo ari we. Ntituri bukubaze amazina nyine yiwe. Mwashwanye gute ni nk'iki mwapfuye wa mbere. Ni nk'iki twapfuye. Wenyine twarakundanye arangije we aza kumbwira ati kubera ko jye namufuhiraga cyane noneho urafuha bikaze jye naramufuhiraga kubera ko nyine yavugiraga kuri telefoni cyane nkumva n'urukundo rwatanyanye mbere atari rwo rukimeze noneho ndavuga ati wowe babarira umbwize ukuri ese urankunda ambwira ati jye ndagukunda ati basi mbwize ukuri uwo muntu mwemere kuvugana ninde ambwira ati ni umukobwa ati ngo baturanye ngo niwe baba bari kuvugana nyine ibintu nk'ibyo ubwo nyine ndaje navuga ati rero ubwo njye ndumva wowe ukundana n'abakobwa benshi nta kibazo ikomeretse nicyo twapfuye nta kindi tumusezerera bikaze cyane nyatari shashanta urafuha pe kose nushaka nk'umugabo akavugana n'undi muntu wenda icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Afashe igitabo ngo arambure asome agwa ku mateka meza y'umurimo Mordekayi we iki nicyo gihe Mordekayi we nafashe igitabo ngo arambure asome. Ikaze nshuti bakunzi b'icyerekezo TV turabashuhuje. Muri aka kanya rero twagiye twatembereye duhuye n'umukobwa hano uzi kuganira cyane uzi gusetsa. Muraho neza mushiki wacu. Amakuru ni meza. Biragenda nta kibazo. Ubuzima hano bumeze gute? Ubuzima nyine niko nuko nyine bumeze tu. Ubuzima nuko bumeze. Umeze gute nyine? Nyine nuko nyine twibe. Nuko mwibereyeho? Gute nyine hano biba bimeze gute? Nyine ni ibisanzwe. Ko tugusanze hano? Mwaba mwaje gukora iki hano? Nyine mbega tuba twaje gushaka ubuzima. Mwaba mwaje gushaka ubuzima. Hagati aho banza tubwire amazina yawe, tubwire uko witwa. Amazina yanjye Musabyimana Chantal. Musabyimana Chantal. Kaba uri umuturage w'ino hangaha. Chantal. Hano uri umuntu w'umustari kabisa ukaze. Cyane rwose. Umustari. Ubundi umuntu aratwika akimanuka. Ubundi uri kugenda utwika. Ubundi umuntu aba agenda atwika yimanukira. Urakaze cyane. Niko biba bimeze. Ese ko mbona wambaye utwo duherena, dusobanuye iki washyizeho utwo tuntu? Cyawe utuduherena se nyine ni utw'abasitari nkatwe nyine. Utw'abasitari. Yego. Ariko ngo uri umuntu w'umuhanzi kabisa.
Eba numuhanzi byo cyane rwose. Uri umuhanzi. Nka karirimbo ziko umuhanzi nakaye ubaza ugacishota. Akarimbo ku buhanzi. Nuwe muhanzi ukunda? Umuhanzi nkunda. Umuhanzi ukunda ninde? Ngaho ushyiraho akaririmbo basi wabuze. Ushyiraho akaririmbo wabuze. Akukunda nushaka kuririmba agace gatoya. Ko mucyongereza se byari byakunda. Ntacyo rwose. Ariko nyine ni nk'utw'abana tu. Ntacyo kabisa. Cyangwa ko mu Gifaransa. Eh, ahubwo urarenze, urarenze. Ni Gifaransa urakizi. Ni Icyongereza. Urakaze, urakaze Chantal. Restation je une tête ronde. Je une tête ronde, je ronde. Désir pour voir, des oreilles pour écouter. C'est mon nez qui respire, respire. Et ma bouche pour manger, moi, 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 pour les bisous, à ma mère au jour, à papa au fond. Ako ndumva ari akarestasiyo. Biracyakomeje? Karangiye. Karangiye. N'icyongereza uracyumva? Yego. Hano icyongereza mu gikura hera. Hari abantu bigisha icyongereza? Barahari. Bikaze? Ndemba se nindi? Kubitaho nindi kandi ntacyo. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when I am angry. You could never know, dear, how much I love you. Comprisante, my sunshine away. Comprisante, my sunshine away. Shata iha mashi, mumuhaye mashi namwe, mumuhaye mashi. Arahatwitse Chantal. Niko Chantal? Ayayaya. None se kubona muri iyi minsi abantu b'urubyiruko kabisa bagenda ubona abasore babagerageza cyane, wowe ntabajya bakugeraho muri iyi minsi bakubaza ibintu bigiye bitandukanye? Cyane ntabo kandi nubwo baza si ubwo bura ntabwo wapfa kwemerera umuntu uwo ari we wese. Ntabwo wapfa kwemerera umuntu uwo ari we wese, ariko nyine haba harimo n'ubwirinzi tu. Nyine ubwo se baba bakubaza ngo ubutenye? Nyine baba bambaza se ngo umuhe nimero yanjye ngo tuvugane ngo ibi n'ibi, nawe ugatireka ntabwo byavamo. Muna bagomba kwiba nyine umuntu mukuru nahageze. Urakoze cyane, dushubije neza. Muna bagomba kugenda yiba nk'umukobwa w'umunyarwanda kandi wesha agaciro. None se ubwo iyo uri inaha kugira ngo ubashe kwiteza imbere atagera no gusuzugura, n'uduki ubasha gukora, n'uduki nihe myuguzi? Ya ugenda nyine ubona yuko nyine uri seriye tu, ntawapfa kukubwira ngo ibiki. N'uwakubwira ibintu bipfuye nyine cyangwa se akagutuka, akakunyara akagutuka, avuga ati ukamwihorera ukigendera. Ntuzane ibintu byinshi nyine byo kuvuga, reka nujya guterana nawe amagambo. Nuko biba bimeze. Ababyeyi bawe mbese babafashije akazi? Yego, nakabafashije nta kibazo ntabyo kugira nkeka. Umuntu aba yabafashije nyine. None se mbona hano mwegereye umujyi, iyo ugiye nko mu mujyi ni akahe kantu mbese waba wumva kagushimishije iyo ukabonye? Njyewe ikintu cyanshimisha buriya keretse niboneye nk'umwuga nakwikorera nyine ikintu cyanyungura, yenda nakora ku buryo nyine nicyo kintu cyanshimisha. Mwuga se umwuga washobora ni nk'uwo mwuga nashobora? Uwo ari wose nkubonye mfitemo ubushake nawe ushobora.
Je mbona waberwa no kuba umusirikare ukagira urasa byakunda. Umusirikare? Eh, umusirikare ntabwo usubu byakunda ra? Eh. Biza atandatu. Ntabwo byakunda. Eka. Eh. Waba nk'iki urebye waba nk'iki kintu ukunda n'iki? Nka Urare ya biterwa n'amashuri wabo warize suko ariko ntiwanatubwiye wa mugani ubundi ko mbona uri umuntu usobanutse uzi n'igifaransa umva n'icyongereza ubundi amashuri wize amashuri ubundi amashuri ufite nangahe cyabura rero na nyine narize cyane ga mu wa mbere secondaire ubwo nyine ngeze mu wa kabiri biranga biranga nyine ndavuga ati reka nubundi nimba biri kwanga kane nishakira imyuga naba negamo urana nyine nari ndi mu bintu byo kwiga imashini ndoda ariko nyine nari ntarabitangira gusa nyine nari ndi kuhashakisha yego uri mu ngendo uhashakisha ariko nyine mbonye n'undi mwuga nakwiga nawe ukomeza nyine umwuga uri kumva utekereza ni umwuga w'ikinyamashini yego uwo mwuga wumva wakwiga undi mwuga se wumva washobora nuwe n'uwo wa filime nabishobora wo gukina amafilime n'amakomedi abantu badukurikiye buriya bakubonye ubwo ngubwo agomba kuba umwagiteri kabisa w'amafilime ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye none se tubwire inahangaha mbese urebye ni ibihe bintu mukuraho amafaranga ibintu dukuraho amafaranga ibintu dukuraho amafaranga ni nk'ubucuruzi ni nk'ibyo nyine bo ubucuruzi se ubucuruzi nabwo wumva wabushobora n'ubucuruzi nabushobora nyine gake nabishobora mbega wabishobora kuko nigeze no kubukoraho ariko nyine ntabwo byakomeje gusa nyine habamo nyine no guhomba no kugira gute usanga nyine nuko bigenda mbese warahombye usigara wazi mbese wacuruzaga nk'ibikira yacuruzaga inzoga n'inzoga ariko n'inzoga zari zirimo ariko ni botike inzoga zari zirimo inzoga se ubwo iyo basindaga ntibagukubita waba washaka kubishyuza bigakunda buri ubona uko utwara umuntu muzima n'uwasenze tu ubona umenya uko umutwara mbega ubona nko gushaka ubuzima gushaka ubuzima ugenda ushaka ubuzima umuntu wese ukamenya uko umutwara yaya ubu mu kabari kabisa waracuruje induru ziravuga cyane rwose none se iyo abantu bo mu kabari bagize basinze ko ari ukuntu nyine bagenda basahinda agashaka kugusahindira ntibyakubagaho oya ngese ko njye nabaga ndi muri leta muri ntuze nyine nabaga ndi muri mu gatajeri nacururizagamo kuko ntabwo nagasohokagamo ubwo nabaga ndimo mo imbere nyine harimo na botike byose nkajya mbikora byose ukabikora ariko nyine ntasohoka kuburyo nta n'uwashakaga no kunyisha n'uwashakaga no kunyisha natavamo ubwo ati oya ntabwo ibyo byavamo kuko njye nyine ntanywaga inzoga ntabwo n'ubuhinzi nywa gusa nyine iyo utanywa inzoga umusinzi ntabwo yaza gusindira ngo ubure kumubwira ati reka ntabwo ibyo byavamo none nimba utaranywaga inzoga gusa wahombejwe n'iki nari nzi ko wazinywereye bikarangira nyine ho oya ntabwo ndazinywereye nyine gusa nyine homba se gusa nyine byari ibya papa papaza nyine kubivamo niwe nabicururizagamo byari iby'umubyeyi ntabwo byari ibyanjye ntabwo byari ibyawe ubu rero wumva washobora gucuruza iki ibyo nashobora gucuruza ariko icyanjye kirasuki muri resitora naho nahashobora harimo n'ibivuta amazi aha urakoze cyane hatubwiye ko wakina filime ni nk'akahe kantu wenda ujya wumva nk'inamico cyangwa
urunana nkuwe muntu ukunda akoza akantu kakagusetsa kakagushimisha umunyine mico cyamari se buri se buri koko yaransekeje cyane se buri koko na kibonke nakaye kantu nyine kagusekeje akantu kansekeje rozine amazina ye amazina ye nyine avuga karusi akazi karagucitse amazina ye avuga Ama nyine ni gute ni nanka kayikano yakoze kagusetse akantu yakoze muri aisho bap ubwo se wakina uri nk'iki wowe uramutse ugiye mba mu nyina mico mu filime wakina uri nk'iki yanyire ukonumva nakina Genda nakina ndi nk'umucuruzi ngenda nyine kitagataro ngenda ncuruza mu Ari kumenya ukunda gucuruza gataro Niko agataro rakemera Ese kuba ari ugukina nyine Nese ikintu umva wacuruza ubundi Ni numva wacuruza Nu am avut ca muz. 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 Ndi umukobwa ubwo rero babyumvise abantu bakora amafilimi n'ibiki byose babyumvise ko bagukinisha kandi ka mwabiteri mwiza none se ubundi ushimishwa n'iki n'icyo kintu kikushimisha kabisa iyo wishimye undi wabyagenze gute nge rero iyo nishimye Nabyagenze gute ubundi kugira ngo wewe neze nyine nuko mba nabonye nk'ikintu nyine gishimishije mva kizanteza imbere numva yewe cyananteza imbere ku buryo nanjye najya ku rwego rwa hejuru ushimishwa ubwo ushimishwa na kashi ni amafaranga ikintu kitarimo amafaranga ari wapi ntabwo cyakwishimisha abashaka ku buzima nyine ari nuko azaba imbere kuko ranadufite nyine cyo kwiteza imbere abana cyo kwiteza imbere nyine cy'urubyiruko akabazo k'amatsiko se uko mbona amaze kugenda uba inkumi nta muhungu urakwa ku bushuti ntabwo nyine babura mu kubonya ko nyine haruwo ufite kuri ubu se uramufite kabisa uramufite kabisa mumumeranye neza muri kugenda muganira kabisa ku bintu ntakibazo ntacyo bitwaye ubwo se ni nk'agace ajya gukorera ukishimara akamuvuga mu bantu ubwo ni nyine nanjye nari nkubaje nk'akajambo ajya kubwira akakunezeza nyine turavugana gusa nyine nk'ikintu kinshimisha nuko abwira ati azanyereka ababyeyi nanjye mwereka abanjye gusa ntabwo tuzabana gutyo gusa tutabanje kubyereka ababyeyi icyo kintu
numva kishimisha. Chantal urakoze cyane rero kutuganiriza. Bo ubwo tuzakubwirira abantu bakinisha amafilimi n'abakora ibintu bigiye bitandukanye by'amakomedi ko witeguye kabisa gukina ibintu bikaze bikaze. Ya ngaho pepera rero suhuze sheri w'abana herere ese kutatubwiye ubundi yitwa nde sheri wawe yitwa nde ariko nimba biri ngombwa kubivuga niba bitari ngombwa ntabwo ari ngombwa cyangwa se afite abasheri benshi abakobwa bo muri iyi minsi ko musigaye mugira abasheri benshi mugatendeka ntabwo ari abasheri benshi njye ni umwe gusa ikintu cyo gutendekaho kivuga iki ikintu cyo gutendeka erega ibintu byo gutendeka usanga harimo nyine buriya iyo ugiye ukunda hari n'igihe wakuramo ibintu by'ibirwara gusa nyine umuntu aba akoresha kwirinda buriya gukunda umuntu umwe gusa nibyo byiza umaze gukunda nk'abasore bangahe iyo umwe dushwanye mba mbyihoreye nyine Imana ikazamo ndi ariko nyine nuko ariko ni nk'abangahe ugereranyije nakundanye n'uwa mbere turashwana uyu wa kabiri niwe turi kumwe tu wenda ntituri bukubaza uwo ari we ntituri bukubaza amazina nyine yiwe mwashwanye gute nk'iki mwapfuye uwa mbere ni nk'iki twapfuye wenyine twarakundanye arangije we aza kumbwira ati kubera ko jye namufuhiraga cyane noneho urafuha bikaze jye naramufuhiraga kubera ko nyine yavugiraga kuri telefoni cyane nkumva n'urukundo rwatanyanye imbere atari rwo rukimeze noneho ndavuga ati wowe babarira umbwize ukuri ese urankunda ambwira ati jye ndagukunda ati basi mbwize ukuri uwo muntu mwemere kuvugana ninde ambwira ati ni umukobwa ati ngo baturanye ngo niwe baba bari kuvugana nyine ibintu nk'ibyo ubwo nyine ndaje navuga ati rero ubwo njye ndumva wowe ukundana n'abakobwa benshi nta kibazo ikomerezi nicyo twapfuye nta kindi tumusezerera bikaze nyatari shashanta urafuha pe rwose nushaka nk'umugabo akavugana n'undi muntu wenda ngira ubwo bizagenda gute wamuniga najya mufata nkamwicaza nko mu ntebe nkavuga ati ese bimeze gute ko mba mbona utari kunyitaho cyangwa se utaba uri kwita ku rugo bimeze gute nkamaza nyine ibintu nk'ibyo ntiwamucika ntiwamukubita ntabwo namukubita mbese naba mfite imbaraga zo kumukubita ari uwo duheruka kuganira we yamumennyeho igikoma gishyushye we ntiwamwarikira amazi njye gusa nawe wamukubita urushyi rwo mu maso rumwe gusa yewe rumwe rwamunyura wamukubita urushyi rwiza rwiza kabisa shantave ugira amahane ndabona urakoze cyane rero uganira natwe turagushimiye buriya tuzongera tugiye kugushakira abo bantu b'abagiteri mbese bakora ibintu by'amafilimi sawa rero ibihe byiza yego namwe